cyangwa ninde wasa Neza Buse kutavuga nago nzi Nimesa mutakoze Eh urabona utanze muhungu mwahuye ruguru kwa wa mutipe Uye mutipe Twahuri hara ruguru Hari mutipe mwari muri ku giring nakuse nago nyibuka Nibwira neza mwibuka None se mushiti wawuza mukuru yese wawumuheruka Avuga uhe Wawundi twari twahuye Reheruka Ameze gute se Sinakubwiye kuri amutipe ari ubundi ari ikihebe Njye no mu gitondo twahuye yahetse ibikapo twahuye ku muhanda ambwira ngo ngiye ngo ndangubure aragenga asubira muri Sudani kandi narakubwiye ko yavuye muri Boko Haram wanga kubyemera ikibikwemeza nyine weho nimba utari kubyemera neza uze kuneka amakuru wumve nimba akiri mu gihugu cy'u Rwanda nubwo yaba yakubeshye nayo waza kubyimenyera Nago wagize umunyamakuru wawe ariko nyine no sinago tuziranye Niba tuziranye Nyine nje nari muye nawe ngira ngo mumenyeshe ko mushuti wawe yagiye Sanzwe nziranye nawe kuri urwo rwego Ke akitunze abazanye tere umugore mana Bitere umugore Bizikara arishire wanje mana Arishire wawe Nishire wanje mana Agatereta shere agatereta nkawe se Nta kindi kintu waburi kumutetera usibye kumwambura ikariso I'm going to go to the house. Eh mama we muraburiza nte hari gahunda dufitanye akose twayigirana asundo ari twayigirana wese uruwa njye gutereta no yize nyine uruwa wateye inda ubona ite uramuzi hanyuma uhagarara nundi eh mama we none ibintu bisigaye bibaho mana uri umusazi cyangwa wasaze kuri wowe nyine nyine wasaze I'm going to get it. Gurcha. Durie. Akusora maricha no mundo waji. Ora tu agarichi, ori atu agutumi es. Seko na ari buko bjira na vivi. Uri sekretes? Humra na agari ubo kundi. Akusor. No ni swa gazimbere anjumari. Nasi ya kumuteri nda na abga kani. Inda abga kabi si yambere ni jesu ni mati. Yambere ni je. Muamere chemi es. Yambere ni weu. No orunga na wanji. Uravuze ngo inda ya mbere ni wewe ubwo uri umwana wanjye oya ndavuze ati waneye akusenye uyu nguye none akusenye gute ngiye neri inda abantu wundi bafije bakuramo ibitambara rero buryo byonyine wambaye urabe njanye ni izanyu uzabitekerezeho nabwo uzabitekerezeho nendike ngagenda wa nzenda wa